Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaha umugisha abarinde, Uwiteka abaha umugisha abamurikishirize mu maso ye abagirire neza. Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana Isumba Byose, Imana Ihoraho, ibahe umugisha ibarebe neza, ibahe amahoro. Ndababwira icyo nabonye. Nabonye amajyambere. Amajyambere yajemo televiziyo, bayitereka imbere yawe, urayigura witwa ko uri umukire, umanika antene, uhise akayibona. Ngo nawe muri sosiyete wabihaye umwanya, hanyuma utangira kujya gushyirishaho amafilimi kugira ngo urebe. Hanyuma nabonye umara umwanya munini utitekerezaho, ahubwo wisananisha n'amashusho n'amagambo birimo bibera mu kintu cy'icyuma kiri imbere yawe. Ikintu wateramo umugeri kikarangira ntiyongere kuvuga, ariko ubuzima bwawe wabwimuriyemo. Nuko mbona imitekerereze yawe bayifunze, bayerekeje mu kintu bakiguteretse imbere, kandi muri sosiyete kibarwa nk'aho ari umwanya mwiza, ari iterambere. Uri umuntu w'umugabo kuko waguze televiziyo, kandi ibitekerezo byawe byafungiranywemo, nibwo bugabo bw'iryo terambere. Nta mitekerereze yawe ku giti cyawe ikwerekeyeho uzongera kugira. Nabonye umuntu agenda ageze ahantu hari abantu benshi, abona ibintu by'ibipupe byambaye imyenda myiza. Hanyuma abona imyenda iriho kuri ibyo bipupe, hari imyenda yitwa ko igezweho. Hanyuma nubwo akunda ibara ry'umukara cyangwa se ritukura, yaguze amabara atandukanye kugira ngo uzamubona azamenye ko afite imyenda myinshi kandi ahindura. Hanyuma mbona wa muntu iteka inzira yose anyuramo birarangira akajya kubaza aho yanyuze ngo mwabonye nambaye gute, mwabonye meze nde. Uwo nguwo abaho mu ntekerezo z'abandi, ize zarazimye. Nabonye uwaje atukura cyangwa se yitwa umuzungu, akugana yambaye itaburiya, akubwira ko akuzaniye ibyiza. Mu byiza yakuzaniye harimo inkingo. Ariko namubonye mu cyumba mbere yo kuzana za nkingo, arimo ashyiramo ibizakwica gahoro gahoro, hanyuma aho uri ukazahava mu minsi runaka, akakurandurana n'imizi n'imiganda, akaza gufata igihugu cyawe. Nabonye abantu bitwa ko bize benshi, babona za nkingo bakavuga bati kuko zazanywe n'umuzungu ni nziza ni nzima, dore naba naba n'abahanga ku isi birazwi. Ntabwo nubwo yize yagiye kureba ibigize rwa rukingo na composition ngo yige amenye icyo bamuzaniye, kuko ubwenge bwe bwatwawe no kuba mu ntekerezo z'abandi akambara uko bashaka. Ubwenge bwe bwatwawe no kuba kuri televiziyo agahinduka ishusho igenda kandi ivuga mu cyuma yiguriye. Ingingo yazemeye, abana be baraziterwa, bamwe batangira kurwara indwara zidasobanutse zo kwigunga, zo bita autisme,
abana bamwe batangira kunywa ibiyobyabwenge bakiri batoya, abandi batangira kuba abagome, abandi mbona urubyaro rw'abatuye isi ruraba rubi ku babyeyi. Mbona ababyeyi barasazana agahinda n'umubabaro, umubabaro mwinshi bita agahiri n'agahinda. Mbona izo nkingo abayobozi b'ibihugu hafi ya byose barazemera, kubera yuko iyo batazemeye nta mafaranga baboherereza ngo babone icyo bashyira muri za banki zabo no mu mifuka yabo. Mbona izo nkingo barazemera kugira ngo bemerwe mu mahanga, nk'uko nabonaga wa muntu agenda akambara ibintu runaka kugira ngo yemerwe muri rubanda. Nabonye ni nako n'abayobozi b'ibihugu byinshi cyane bemera izo nkingo kugira ngo bemerwe mu ruhando rw'amahanga babone aho baca, ariko bagire n'icyo bavanayo hanyuma bakire n'iyo abo bayobora barimbuka. Nabonye iterambere rizana utudege tudafite abapilote, abantu barishima ngo dore iterambere, ariko nitonze nza kubona za nkingo hari izo batangiye gukora zizaza zigakingira abantu indwara bazaba bakoze, izo nkingo ndetse n'imiti izakurikira bikazaba birimo udusaro tuzajya mu maraso y'abazabyemera buhumye kandi bujiji, babaswe n'amafoto n'amashusho n'amagambo yo muri televiziyo, babaswe n'ibitekerezo by'abandi babamo, uko rubanda rubafata mu myambarire no muri n'igihagarariro muri sosiyete. Mbona bya bindi babimize bunguri, ariko microchip zimaze kubageramo nibwo bamenye za drone icyo zaziye, yuko ari ukurokariza aho bari yagira icyo yanga gukora drone ikamurasa batiriwe baza kumureba ikamwanura. Niho nasobanukiwe mbona yuko drone zitakorewe ubuvuzi cyangwa se iterambere mu bihugu byose byo ku isi, ahubwo ari zo kuzahigisha abantu. Nabonye amasoko yose ategekwa gushyiraho icyuma kizajya kireba ko ufite ya microchip kugira ngo bashe guhahiramo, kandi icyuma cyose kizakomera ari uko ufite ikarita igusananisha n'abo ngabo bakurimbura. Atari ibyo ngibyo, uzahindurwa umwanzi w'amajyambere drone iguhige. Nabonye ibisirikare cyangwa igisirikare cyose cyo kuri iyi si n'igipolisi byorora imbwa bakazigaburira ku mafaranga menshi cyane, kandi imbwa zatojwe mu buhanga bukomeye, mu bugome bw'umwana w'umuntu no mu buhiri n'ubutindi bwe, atoza imbwa kumenya uri imbere hariya niba afite ibiyobyabwenge n'ibindi n'ibindi, ariko bayitoza uko imurya, uko imureha, ikamenya aho ari ikamuvumbura. Nuko abantu benshi mbona bashimishijwe n'ibitangaza izo mbwa zakoraga, ariko badatekereza yuko mu minsi iri imbere izo mbwa zizabahiga zikabavana mu bihuru hanyuma bakagaragara bakabica. Nabonye ibyogajuru bizamuka, mbona bimwe biragenda bigashaka ahandi hantu ho gutura, ariko mpindukije amaso nibaza impamvu isi itari yuzura bakaba bashaka ahandi bajya gutura, kandi mbona ibyo birabera imbere y'abantu bose babireba hanyuma bikitwa yuko ari amajyambere. Nabonye hariho abantu bakeya bakomeye ku isi batoranywa bagashyirwa mu byogajuru bakagenda, abandi basigaye bakamadira drone zikabategeka ngo abo muri iyi zone mujye gucukura zahabu cyangwa ugu muri nyungwe cyangwa
abo muri zone mujye muri jekamine mujye gucukura muve hano mu ntara ya manyema mujye ahana ha mucukure korotani mutabikora muraraswa drone zitangira kubarasa mbona isi na babandi bahinduwe ibishushungwe bahinduwe abacakara kumbaraga utakoza kicwa mbona umuntu arimo aragenda akikubita hasi hanyuma bakavuga ngo uru ni rwa rukingo rwa covid rumugarutse mbona inganda zicuruza imiti zambaye ikanzu ijojo bamaraso mbona mu izina ry'ibanga rya kiganga abaganga benshi arabicanye babikora babizi babishaka mbona uburyo abaganga bafashe cya gipfuko umuntu afukisha igisebe bagishyira ku munwa ikindi bagishyira ku maso kugira ngo batareba ibyo bakora kandi batanavuga ibyo bakora kuko hari byinshi bakora bazi yuko ari urupfu bari gutanga kandi bakabikora mbona wambaye itaburiya y'umweru ari umuganga ijojoba amaraso ariko hirya mbona urupfu yahaga abo yitwaga ko avura abateriza nkengo n'ibindi mbona nawe ruramutegereje mbona adafite inzira yo kuzasubira inyuma ngo yicuze usibye kuzasinzira mu mubabaro naburebye nabonye umwana w'Imana ashaka kugira amasambu menshi abika amafaranga mbona n'umubi nawe arabikora nibaza aho umwana w'umubi n'umwana w'Imana bagira ibintu bimwe bashaka bahuriraho nibaza impamvu sanga nuko umwana w'Imana atarimenya ndebye mu bitabo bya kera cyane byigishije ukuri sanga umwana w'umubi yabyise ibitabo bya Satani kandi uwo mwana wabyise gutyo niwe mwana wa Satani sanga mu bitabo byose cyanditswe kuva kera nta gitabo kitavuga urukundo sanga urukundo ariyo ntwaro yo kunesha igihe turimo mu buryo kimeze no mu buryo kiyobowe n'ababi mu gihe cyabo mu nkomoko yabo ku mubi mu muhamagaro wabo ubugome no mu kuzicuza gukomeye kuzabarimbura mu mitima yabo no mu bugingo bwabo mbona uwitwa mubi wese yambuka ikiraro amazi ahurura hutera cyane ama yarangiza akagitega umutego kigaturika akavuga ngo nyuma yanjye ntihagere n'undi wambuka ubundi aravuga ngo nyuma yanjye ntihashaka umwuzure ubundi aravuga ngo nishaka mbeho jyenyine abandi barimbuke ariko njye mbeho mbona ibitekerezo rusange by'abantu nuko nguko bimeze mbeho undi nashaka pfe biramureba nashaka asonze biramureba mbona abantu birukangira imitungo mbona bose bayiseka mbona isomo ritangwa mu gihe runaka abantu bakababara cyane mbona mu kindi gihe nanone hatangwa irindi abanze kubona isomo mu gihe cyari rya somo rya mbere irya kabiri ntabwo ryabasize birukanywe mu ishuri kwirukanwa mu ishuri ni ukuvanwa ku isi ni ukuva mu mubiri mbona abenshi bari barigize abahannyi muri iryo shuri cyangwa se bari barigize abareberera abandi mbona nibo bari impumyi kurusha abandi mbona isi yose yuzuye impumyi zitwa yuko zireberera abandi mbona
uwibwira ko abona iteka aba ahumye. Narebye ndareba, ariko ko narebye nabonye hari uwagize ubwenge ajya kubikuza amafaranga ye, arangije yerekeza inzira z'ibyaro, arubaka, atera imyaka myinshi cyane itandukanye, atera imiti y'ibimera itandukanye, ashaka ibitabo, maze atera bya biti bivamo ibinini bya malariya, atera bya biti bivura za infeksiyo, atera ibiti byinshi by'umwimerere, arangije ava muri wa mujyi ajya kuba iyo ngiyo. Igihe kigeze bamushatse baramubura, bagiye kumusanga hariya bamubajije mitiwere, ababwira ko ntayo akeneye, bamubwira ko bari mu murimbure, ko nta muntu ubaho udafite mitiwere. Urwo ni urukundo rw'abisi, bakubwira ko bagushakira ibyiza, hanyuma bamubwira yuko nta n'inkingo afite, abana be batagomba kwiga. Niba umwana we atararozwe ntabwo agomba kwiga, kuko inkingo ari uburozi. Mbona isi yose irabaza ifishi y'inkingo, mbona wa wundi ababwiye ko abana be yabakingije ariko ifishi yazitaye, bamwereka urupapuro rugaragaza ko babizi neza ko atakingizaga abana be, ko ariyo mpamvu agomba gufungwa, ko yanga abana be. Mbona urukundo abo ngabo bazanye hari urwango rwo kurimbura bita urukundo, mbona umuhamagaro wabo. Mbona rero imbaraga nyinshi z'abagize isi ziteraniye kurimbura abo ngabo bavuye mu mijyi bakajya mu byaro, abo ngabo bagiye gutangira umurimo w'urukundo rugaragaza aho baturuka mu nkomoko yabo y'abana b'Imana. Mbona abo ngabo bose bitwa abana b'umubi bateraniye kugira ngo bajye kumurimbura. Nuko haza ijambo rivuga ngo ahari bazaterana, ariko si jyewe uzaba mbateranije. Bazegeranya intwaro zabo, bazaca mu nzira imwe baguteye, ariko bazasubirayo batatanye, bace mu nzira zirindwi kandi bazagwa nzira. Iyo niyo nzira y'umubi, ni nayo igiye kuzasohora. Warateye uragaba, uranyaga, uraronga. Itonde uterwe, ukageho igitero, unyagwe bakuronye. Witeka barinde.